Hello traders, uyu munsi tugiye kurebera hamwe isomo rya kane rivuga kuri mitigated ndetse na unmitigated. Ni ukuvuga ngo mitigated ni demand cyangwa se supply biba byakoreshejwe. Demand cyangwa se supply biba byakoreshejwe nibyo twita mitigated. Hanyuma unmitigated ni supply cyangwa se demand biba bitarakoreshwa. Aho ngaho ushobora guhita wibaza uti se ari mitigated demand cyangwa se supply cyangwa se hanyuma na unmitigated demand cyangwa se supply, icyo ushobora kwitegaho amahirwe ni ikihe? Aha ngaha ugiye gukurikira ino video kugeza irangiye, ndizera neza yuko ku bijyanye na mitigated ndetse na unmitigated uri buze kubisobanukirwa neza. Ni ukuvuga ngo mitigated demand cyangwa se supply ni supply iba yakoreshejwe nk'uko mbaze kubivuga, cyangwa se demand iba yakoreshejwe, naho unmitigated demand cyangwa se supply ni supply cyangwa demand biba bitarakoreshwa. Rero icyo tugomba kwitega kuri ibi bintu bibiri byombi, ikintu twitegaho amahirwe cyangwa se confirmation ni icyo bita unmitigated demand. Unmitigated demand cyangwa se supply ni byo tuba tugomba kwitegaho amahirwe. Ngira ngo ibi ngibi birumvikanye neza. Aha ngaha kuri ino structure yacu y'isoko rizamuka, dufite isoko aha ngaha ryatangiriye ryakoze break of structure nk'uko mubibona. Ryakoze break of structure rikorana inefficient push, hanyuma rigaruka gukora muri demand yacu ihita ryongera kuzamuka. Kuvuga ngo aha ngaha ino demand yacu iyi ngiyi yakoreshejwe, icyo gihe rero iyo yakoreshejwe nibyo twita mitigated. Ndizera neza yuko ibingibi muhise mubasha kubisobanukirwa. Ni ukuvuga ngo mitigated demand cyangwa se supply, supply iba yakoreshejwe, hanyuma unmitigated ni supply cyangwa se demand biba bitarakoreshwa. Aha ngaha twari dufite nanone demand ya mbere, nayo isoko ryaje riyikoramo nk'uko mubibona rihita rizamuka. Iyi nayo iba yakoreshejwe aba ari mitigated. Ngira ngo kuri mitigated mubashije kubyumva. Ngira ngo kuri mitigated mubashije gusobanukirwa, hanyuma reka turebere hamwe unmitigated. Unmitigated ni demand cyangwa se supply bitarakoreshwa nk'uko natangiye mbivuga, ari byo by'ibi ngibi nk'uko mubibona. Ibi ngibi ni unmitigated, biri unmitigated kuko ntago isoko ryigeze ribigarukamo. Kandi iyi unmitigated demand cyangwa se supply nibyo twitegaho confirmation kugira ngo dufate entry. Uko mubibona isoko ryarazamutse rikora break of structure riragaruka, ariko ntiryigeze rigaruka muri ino demand yacu yo hasi, ahubwo mu kugaruka ryagarukiye aha ngaha, irongera rikora break of structure
kandi twabonye ko iyo tubonye break of structure ridusigira indi demand cyangwa se supply, iyi ni indi ryasize ntiryayigarukamo, nayo iri unmitigated. Ni ukuvuga ngo hano dufite demand ebyiri ziri unmitigated. Mu gihe rero mu gihe market izagaruka, mu gihe isoko rizagaruka rikagera muri ino demand yacu ya mbere, tuzashaka change of character muri lower time frame, hanyuma nituyibonamo tuzamukane naryo. Mu gihe rero tutayibonye, isoko rikaza rikamena ino demand yacu ya mbere rikaza muri ya kabiri, nabwo tuzashaka confirmation ya change of character muri lower time frame, hanyuma tuzamukane nacyo. Tuzafata irindi somo tuvuge kuri change of character kugira ngo mubashe kurushaho kubyumva neza. Tubonye yuko unmitigated ari demand cyangwa se supply bitarakoreshwa, kandi akaba ari nabyo twitegaho confirmation kugira ngo tuzamukane n'isoko. Reka tuve kuri no structure, isoko rizamuka turebere hamwe no ku isoko rimanuka uko biba byifashe, hanyuma turaza kujya no muri chat turebe uko biba bimeze. Hano dufite structure, isoko riri kumanuka, dufite zarakoreshejwe izo twita mitigated. Icyo gihe rero iyo usanze zarakoreshejwe uhita ushaka izitarakoreshwa, akaba ari zo ushakiraho entry. Ni ukuvuga ngo izitarakoreshwa ni izi ngizi ziri unmitigated. Izi ziri unmitigated ni zo tugomba kwitegaho confirmation muri lower time frame mu gihe isoko ryaba rizigezeho, hanyuma tukaba twazifatiramo entry. Murabona hano, izi zose zarakoreshejwe ziri mitigated, hanyuma iyi ngiyi iri unmitigated, habayeho break of structure ndetse na inefficiency, si ariko isoko ntiryigeze riyigarukamo, ahubwo ryaraje rihita ryongera rikatira hano rikora indi break of structure, tubona indi demand indi supply, hanyuma ubwo tuba tugize supply ebyiri. Rero igihe bimeze uko nguko, iyi soko rigarutse kuri no supply ya mbere, dushaka confirmation like change of character muri lower time frame, hanyuma tukaba twamanukana nacyo. Tutabonamo change of character tukaba tugategereza ko rigarukamo hano nanone kuri supply ya kabiri, tukabona twamanukana nayo, ariko twabanje kureba ko yatanze change of character muri lower time frame kugira ngo twizere umutekano wa risk dufashe ko ari fresh. Ndatekereza ku bijyanye na mitigated and unmitigated byumvikanye. Reka turebere hamwe muri chat uko biba byifashe. Mitigated ndetse na unmitigated biba uko bikora. Hanga dufite structure, isoko riri kumanuka,
dufite Lower Row, tukagira na Lower High, tukagira na Lower Row. Nk'uko twabibonye, iyo tubonye ko isoko riri kumanuka, ntekereza yuko hano mbabwiye ngo mushakemo supply bitabananira, tubanza kureba ahabereye break of structure, tukareba na inefficiency. Nk'uko mubibona hano, ahangaha nk'uko mubibona hano habereye break of structure. Iyi ni break of structure, hanyuma iyi candlestick yakoze break of structure yo yonyine ubwayo ni inefficient C. Hanyuma duhita dushaka supply, dushaka supply kubera yuko isoko ririmo kumanuka. Twabonye uburyo duca supply cyangwa se demand muri market, iyo video twarayibonye. Iyi ngiyi niyo supply yacu dufite, ikaba na unmitigated kuko isoko ritaragaruka kuyikoramo. Ni ukuvuga ngo iyi supply yacu dufite hano iri unmitigated, kandi turi supply cyangwa se demand bitarakoreshwa. Ni ukuvuga ngo ino supply kabisa iri valid, umuntu wese uyibonye muri market gutya itarakoreshwa, icyo gihe ntazazuyaze, azahite ashaka confirmation muri lower time frame. Ibyo byose tuzabyiga, hanyuma nabona kubona confirmation ahite afata trade. Mu gihe iri soko riri bugaruke rigakora muri ino supply yacu, irabibaye mitigated, nta n'ikindi tuzongera kuyitegaho usibye kuyireka tugategereza indi supply itaraba mitigated. Ntekereza yuko hano mubyumvise. Noneho reka turebe uko bigiye kugenda, reka turebe icyo market igiye gukora kugira ngo murusheho kubyumva neza. Urabona isoko ritangiye hariya, iyi siba mitigated kubera yuko isoko riyikozemo, rimaze kuyikoramo rihita ryongera riramanuka. Hariya iriya supply ibibaye mitigated, ibikoreshejwe. Nago rero twongera kuyifatiramo trade mu gihe dusanze supply yacu ya already yamaze kuba mitigated, icyo gihe turayireka tugategereza indi supply itaraba unmitigated. Ni ukuvuga ngo usanze iri soko rigeze ahangaha kurifatiramo risk, ugahita ufata trade yawe, icyo gihe uba uri muri risk kuko isoko riba ryamaze kugusiga hariya riba rigeze bihaba ari kure. Icyo gihe rero uraryihorera ugategereza andi mahirwe, kuko amahirwe mu isoko iteka ahoramo. Rero nta kugira umururumba, ugomba gutuza ugategereza ikindi gihe. Isoko riragarutse nanone ritacingamo, reka turebe ibyo rigiye gukora. Ni ukuvuga ngo iriya supply iramutse imenetse, candlestick igafungira hejuru ya supply, icyo gihe twahita dutangira gutekereza ko isoko rizamutse, hanyuma tukaba twashaka demand itaraba mitigated, hanyuma akaba ariyo twitegaho amahirwe. Ariko reka turebe icyo market igiye gukora ubu nonaha. Murabona yuko isoko iriya supply yacu yari iri unmitigated ikaba yahindutse mitigated, isoko ryayubashye ndetse rihita rikora indi break of structure.
kandi iyo habayeho break of structure, isoko riri kumanuka, icyo gihe duhita tugira indi supply zone yacu. Reka turebe break of structure aho yabereye. Gusa ntekereza yuko mubizi mubyumva, break of structure ibereye hano. Iyi ni break of structure, mu gihe break of structure ya mbere yari yabereye ahangaha. Break of structure ya mbere aho yabereye ngira ngo murahabona, ndetse inasiga supply yabaye mitigated. Ubu rero habayeho indi break of structure, tugiye gushaka indi new supply zone yacu, ikaba ndetse na supply iri unmitigated kuko isoko ritarayigarukamo. Ahangaha nanone muri iri soko, ku bantu twatangiranye ano masomo, ntekereza ko nkubwiye ngo shakamo supply bitakunanira. Ahangaha tugiye kureba aho inefficiency yatangiriye ngira ngo murahabona, ahubwo tugiye gushaka supply zone yacu. Supply zone yacu turayisanga ahangaha. Iyi niyo supply zone yacu. Hano dufite supply ndetse iri unmitigated kubera yuko isoko ritaragaruka kuyikoramo. Mu gihe isoko riri buze rikayitacingamo, nanone irahita iba mitigated, ubwo ngubwo nayo irabikoreshejwe. Icyo gihe turategereza andi mahirwe, tuzashake indi supply itarakoreshwa, aba ariyo dushakiramo opportunity. Nk'uko mubibona ahangaha isoko rimaze gukoramo already, ubungubu iyi siba mitigated. Tugiye gutegereza rero turebe icyo isoko rigiye gukorana none. Murabona yuko isoko rikoze indi break of structure. Isoko rikoze indi break of structure ahangaha, hanyuma iriya supply rivuyemo buriya yahindutse mitigated, tugomba gushaka indi new supply zone yacu. Ahangaha rero turebaho inefficiency yatangiriye, hanyuma tugahita tunashaka supply zone yacu. Supply zone yacu nayo igomba kuba iri ahangaha. Iyi niyo supply zone yacu, hanyuma isoko nirigarukamo nanone irabibaye mitigated. Icyo gihe niba mitigated, isoko rikongera rikamanuka rigakora break of structure, nanone tuzahita dushaka indi niyo supply zone iri unmitigated, tugomba kwitegaho amahirwe. So guys, ntekereza rero ko ari ibingibi.